稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏扎那西也是心的老师真的是我最满啊ndabasubije ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasubije mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugiye kumva ijambo ry'Imana tugiye kugira ibihe byiza ni umwanya mwiza cyane ni umwanya w'umugisha kuko Imana yorotse kugira ngo ibane natwe kandi ituganirize dusenge Imana turagushimiye Mwami Yesu kuduha amahirwe yo kumva ijambo ryawe ni ijambo ry'Imana tuba twumvise amagambo menshi twumva byinshi muri iyi si twumva amakuru menshi ariko imitima yacu igubwa neza cyane iyo yumvise amakuru yo mu ijuru kandi twumva twishimye iyo tuzi ko tuganirizwa n'Imana yacu rero bane natwe kandi buri wese abashe kumva no kunguka kandi buri wese mwami nkuko aguhaye igihe cyo kumva ijambo ryawe n'abazakiguha nyuma kuri Kwizera Yesu TV buri wese ndamusabiye kugira ngo winjire mu byifuzo bye umubere ibisubizo kuri buri cyifuzo cyose kuko urabishoboye abarwayi ndabibutse ngo bakize mwami ndakwinginze ikiganza cyawe kimanuke gikore ku murwayi wese wumva ijambo ryawe n'abazabyumva nyuma kugira ngo buri wese umukize uburwayi bwose afite kandi mbere ngushimiye abarwayi bose bari gutaka bari kuribwa abari kubagwa bari kwa muganga abari mu ngo zabo abo bose mwami bakeneye ubutabazi buvuye mu ijuru numva mbasabiye mwami kugira ngo buri wese amenye abone ikiganza cyawe kimukozeho kandi buri wese yumve akize kandi mbere ngushimiye mu izina rya Yesu amen. Uyu munsi Imana impaye ijambo rivuga ngo ntimuhagarika imitima yanyu ntimuhagarika imitima yanyu muri iyi si iragoye cyane kuba muri iyi si umuntu yishimiye cyose biragoye kuko ntabwo turi muri paradizo ntabwo turi mu ijuru turacyari mu isi isi y'imvange haza ibyishimo mu kanya ko naje ibitubabaza ariko ijambo ry'Imana riza ari umuti kandi ijambo ry'Imana rituma tubasha guca muri iyi si turabatsinze ubu tuzagira iwacu turuhuke imihati yose ariko turacyari mu isi turwana n'intambara nyinshi kandi imitima yacu ibikeneye ko Imana ibonekamo kugira ngo itange ihumure tujye gusoma ijambo ry'Imana tubona hano mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 14 turasoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri gusa kasome mu izina rya Yesu ntimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba adahari mba mbabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu asome wa gatatu kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo ngo aho ndi namwe muzabeyo Yesu yagiye akoresha amagambo abantu benshi niyo ntibatega amatwi cyane cyangwa basobanukirwe ntabwo Yesu yavuze ngo aho nahoze cyangwa aho nzaba ntabwo yavuze ngo aho ndi kandi Yesu nk'Imana bago Imana yitwa ndiho Imana ni ndiho aho ndi ni ukuvuga ngo kuri Yesu igihe cyatambutse n'igihe cy'ubu n'igihe kizaza kuri we byose ni ndiho nyine aya magambo n'amagambo akomeye cyane mu cyongereza bavuga anxiety ibintu nk'ibyo ni amagambo ni ijambo rivuga kuba umuntu afite ubwoba bw'igishobora kuba cyaba mu gihe kiri imbere kuba umuntu uhangayitse
yibaza uko bishobora kuba byagenda cyangwa se ufite ubwoba bw'ibizaba bw'ibishobora kuba mu by'ukuri umuntu wese ufite ubwenge ashobora kuba yagira iki kibazo kuko imbere yacu ntabwo tuba tuzi uko bizagenda nyine abantu bafite ubwoba uko ibintu bishobora kugenda ahangaha aya magambo ni amagambo yaje mu gihe kigoye cyane iki gihe Yesu avuga aya magambo cyari igihe Yesu amaze kuvuga yuko agiye kugenda cyari igihe kandi abigishwa ba Yesu bumvaga amakuru yuko ibintu bimbere bitameze neza kuri Yesu nubwo hatabagaho social media ariko burya amakuru yagendaga agenda bakumva bati ibyo byose something wrong hari ikintu gishobora kuba kuri Yesu kuko deja ko urumva Yuda we yaratangiye nyine kugambana n'amafaranga bayamuhaye yo kugira ngo bazafate Yesu ndetse hari amaze kubona ikindi kintu cy'uko Petero ubwe yari amaze kubwirwa ko ari bwihakane Yesu kubera impamvu zaba zikomeye zagombaga kubaho imbere aho ngaho aya magambo Yesu yavuze mu gihe abigishwa ba Yesu badatuje mu mitima yabo harimo ubwoba kuko burya iyo ufite umuntu wubatseho cyangwa ikintu wubatseho ukabona kigiye kunyeganyega cyangwa kigiye gukurwaho cyangwa se umuntu agiye gukurwaho umuntu ntabwo umuntu aba atuje barabigishwa bavuze bati tubonye Yesu kandi nk'uko abivuga ni umwana w'Imana kandi Yesu uko tumubona ni umuntu ukomeye cyane nta cyamukoraho nta cyamushobora mbese bakumva bakomeye kuko bubatse kuri Yesu kandi koko ntago bibeshye ariko bagiye kumva bumva Yesu ababwiye amagambo reka nsome ndahariya ku murongo wa 36 igice kibanziriza ahangaha cya 14 nyine ubundi 13 ngo Simoni aramubaza ati databuja urajya he Yesu aramusubiza ati aho njya ntubasha kunkurikira ubu ariko uzahankurikira nyuma hanyuma ntakurikiyeho ni hatoya Petero aramusubiza ati databuja icyamuza kugukurikira ubu ni iki ko nzanagupfira Yesu aramusubiza ati uzampfira ni ukuri ndakubwira yuko inkoko itaza kubika utaranyihakana gatatu aya magambo yose Yesu yavuze bamaze kumva aya magambo Yesu avugana na Petero kandi bamaze kumenya kumva ko Yesu atangaje ubwe yuko agiye kugenda ubundi ni ugupfa nyine mu by'ukuri ni ugupfa nyine hanyuma kandi bafite n'amakuru yuko muri bo harimo umugambanyi ari we Yuda mbese bumvaga ko imbere ibintu bigiye kuba bibi buri wese avuga ati nasize umugore wanjye nasize umuryango wanjye nasize ibyanjye byose nasize business yanjye nataye akazi kanjye nakurikiye uyu mugabo none deje atangaje ko agiye gupfa ibintu birakomeye naho ngarekana yuko kuko agiye kugenda mbese imitima yabo ntabwo yari ituje buri wese yari afite ukuntu ahangayitse mu mutima we buri wese yumva ibintu bigiye kuba bibi icyo bari bubatseho cyangwa se uwo bari bubatseho atangaje nawe ko agiye kugenda agiye gupfa baravuga ati dusigaye hehe bigiye kumera gute tubaye abande ko biducikiyeho abantu bagiye kutwota bagiye batubona tugendana nawe mbese twumva tukomeye ubu tugiye kumera gute abantu bagiye kuduseka abantu bagiye no kutwica yenda birashoboka ko banatwica kuko databuja ubwo agiye kugenda agiye gupfa natwe ngo bazatwica abantu abigishwa ba Yesu barahangayika cyane mu mitima yabo Yesu asobye imitima yabo asanga abantu bahungabanye mu mitima ku buryo bukomeye cyane Yesu asoma mu mitima arababwira ati ntimuhagarike imitima yanyu
ntimuhagari ke mitima yanyu muri biriya mu ndimi zindi baravuga ngo mwizere imana nanjye munyizere mu by'ukuri umuco wa kiyahudi nyine wari ukibari murebye bari bazi byose ko hariho imana nyine ya aburahamu na yesaka na yakobo aho ngaho nta gushidikanya amanyine babaga bayizeye ko iteye ubwoba ukuntu yabukije bisi bava mu egiputa inyanja itukura ibitangaza byakozwe byose iyo mana bari bayizi gutyo none rero savuga ati ndabizi mukumaha agatima mukajya mwibuka nyine ko imana imeze gutyo ariko nk'uko muyizera gutyo nyine nanjye mwizere ntihakabwiye ati n'ubundi iyo mana ni njyewe nyine mwizere imana nanjye mwizere nk'uko mwizere imana muri ubwo buryo nanjye mwizere gutyo ntimuhagarike imitima yanyu rero ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana cyangwa se mwizere imana nanjye mwizere ababwira ijambo ryiza kuri kiyahu ngo mu rugo rwa data harimo amazu menshi iyaba nari mbababwiye akomeza ababwira ko agiye kubategurira ahabo kugira ngo aho yesu aba nabo ariho bazaba mu yandi magambo niho kubabwira ati mugiye imbere yanyu ni heza ku buryo ahomba heza nk'uko mpazi namwe niho mugiye kuzaba ntabwo nzabashyira mu gikari ntabwo nzabashyira mu nzu y'abakozi yo mu gikari aho hirya ahubwo ahomba mu rugo rwa data nyine aho ngaho muri ayo mazu menshi ahomba aho ndi namwe niho muzabaho nanjye nzaba ndi cyangwa se aho ndi ntabwo muzaba kure yanjye tuzaba turi ahantu hamwe mu rugo rwa data ababwira ijambo ribakomeza nk'uko babwira ati kuko ndi kubona mutekereza ibintu bikomeye byabateye ubwoba ariko imbere yacu ni heza imbere yanyu ni heza mugiye kuba ahantu heza mugiye kubaho neza muzabaho neza tuzaba turi hamwe muzabana nanjye mu rugo rwa data aho nzaba ndi aho ndi namwe niho muzaba ntimuhagarike imitima yanyu muse nk'abatambutse amaso murebe mu rugo rwa data mwe kwita ku kuntu bigiye kugenda ahubwo murebe mu rugo rwa data kuko aho ngaho niho tugiye kubana niho muzabana nanjye aho niho nzaba ndi aho niho ndi nawe niho muzaba ababwira amagambo abakomeza aya magambo yasoma ntabwo ariko yesu ni igitangaza yesu niwe ugiye kubambwa arabizi neza ko bagiye kumubamba abantu bashaka kumubamba none abigishwa ba yesu mu by'ukuri niho bagomba gukomeza yesu ariko yesu ahubwo yesu ari gukomeza abigishwa be kandi ariwe ugiye kubambwa ndatekereza ko uyu muco ari umuco mwiza nk'abantu b'abayobozi cyangwa se nk'ababyeyi mbese dukwiye kugira muri twebwe ikintu cyo kuba inkomezi kubo tuyoboye kubo twabyaye kubo turusha ubushobozi n'ubwo byari bikomeye gute yesu agiye kubambwa ariko niwe kubwira abigishwa bati ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye munyizere mu rugo rwa data harimo amazu menshi ati yaba atahari mba mbabwiye ubwo ntababwiye ni ukuvuga ko ayo mazu ahari kandi buri wese afite inzu ye mugiye kuzabaho neza uzaba ufite inzu yawe n'ubusitani iwawe umeze neza muzamure ahantu haryoshye ahantu hataba imirwano ahantu hataba gusonza ahantu hataba uburwayi ahantu hataba urupfu ahantu hataba abagambanyi ahantu hataba ibyorezo ahantu hataba ibintu bibi ahubwo ahantu haba ibyiza gusa haba ibyishimo haba umunezero igihe cyose aho niho mugiye kuzaba mu rugo rwa data tuzabana aho ngaho niho mugiye kuba murenze amaso bimwe murebe hirya murebe mu rugo rwa data ni heza mugiye kuba ahantu heza hakomeza abigishwa be ati mwihangayika mwijajaza imitima mugaruke imitima yanyu mukomere muri mwebwe imbere yacu ni heza ubuzima ntabwo burangiriye aha ibintu birakomeza muzagubwa neza
bene data icyama ngo tugire imitekerereze nk'iyo Yesu yari mu gushyira mu bigishwa be tubashe kureba hirya twe kubabazwa no gutega ubwoba n'ibyo turi gucamo cyangwa n'ibyo twikanga abantu barimo kwikanga muri isi hari bikanga intambara hari bikanga gusonza hari bikanga gukena uzi ko abakire baba bahangayitse avuga ati none ntazakena akaba afite amafaranga menshi akaba adasinziye ati ariko ayo mafaranga yazashira nabigenza gute umuntu akaba afite ibintu byinshi ariko akaba afite ubwoba ko igihe kimwe azaba yabibuze umuntu akaba ari muzima uyu munsi ariko afite ubwoba ko ejo bazamubwira ko arwaye indwara iyi n'iyi umuntu akaba afite akazi ariko afite ubwoba ko ejo bazamubwira ko bakamwatse umuntu akaba afite ukuntu aguwe neza ariko akaba afite ubwoba ko ejo azahura n'akaga abantu bagahangayika mbere y'uko ibigomba kuza bibageraho icyo kintu Yesu ashaka kukivana mu bigishwa be ati ntimuhagarike imitima yanyu abantu benshi bahagaritse imitima muri iki gihe bikanga igishobora kuba ejo cyangwa ejo bundi abantu ntabwo batuje kuko bafite ubwoba bwo kubuzima bwabo bushobora kuba nabi ejo cyangwa ejo bundi kandi umuntu akagira ubwoba nta kintu cyamubayeho aho akikanga ntasinzire agahora ahangayitse ko ibintu byamera gutya kandi bitabaye nta n'uwari mubwiye ko bizaba gutyo abantu benshi bahagaritse imitima y'ibintu bitariho batanazi bikanga ko bishobora kubabaho kuki murikanga ibiki n'indi bibabwiye mubivanye hehe mufite ubwoba bw'iki kuki uhangayitse kuko uri kwikanga icyakubaho nta cyabaye nta n'uwo akikubwiye nta n'ubuhanuzi bwakujeho ukibwiwe nande uhangayitse kubera iki Yesu ati ntimuhagarike imitima yanyu Yesu ari gutegeka iyo avuga ngo ntimuhagarike ni itegeko ntabwo umukiza akwiye kuba umuntu uhora ahagaritse umutima mwihagarike imitima yanyu kuko iby'ejo ntabwo ari ibyanyu ntimuzi uko bizagenda yenda hashobora no kubikenera kuko imana yacu izaba ihari ikigutambutse wihagarike umutima wawe wibaza ibizaba ejo cyangwa ejo bundi ibyo ntabwo bikureba imana yacu iri ni kontorori imana yacu izi ibizaba ejo n'ejo bundi igihe cyose mwihagarike imitima uhagaritse umutima mu rugo rwawe uhagaritse umutima ku kazi kawe abantu barahangayitse mu mashuri abacuruzi barahangayitse bafite amafaranga menshi ariko barahangayitse kuba bazakena abantu barahangayitse umuntu akavuga ati ndacyari muto ariko nshobora kuzaba igihe kimwe nshaje uzasaza nyine ariko wihangayika uri mutoya ishimire ko uri mutoya wubaha imana wihangayika ko uzafite imyaka 90 igihe kizaza wihangayika wihagarike umutima wawe Yesu ati ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana ntajye mwizere impamvu yo guhagarika umutima Yesu ari kuyivanaho uyu mwanya Yesu ntabwo ashaka ko uhagarika umutima wawe utinya wikanga icyakubaho ibyo ntabwo bikureba dufite umurengezi dufite imana urikanga iki ufite ubwoba bw'iki cyakubaho ejo cyangwa ejo bundi uhangayitse kubera iki kuki udasinzira kuki uhora uhangayitse ufite ubwoba kuki umutima wawe uhora uhagaze ni ukubera iki urikanga iki uhagaritse umutima kubera iki Yesu ati mwihagarike imitima yanyu mwizere imana umutima wawe ni uwuhe Yesu akavuga ngo mwihagarike imitima yanyu ahubwo mwizere imana numva ko iyo harimo kwizera imana ntabwo ujyagaritse umutima amen iyo wizeye imana ntabwo ushukagurika iyo wizeye imana ntuhora wikanga icyakubaho iyo wizeye imana ntuhora wikanga ngo ejo bizaba bimeze gutya iyo wizeye imana amakuru wumva ntabwo gutera ubwoba abatangaza ibintu ntabwo bigutera ubwoba iyo wizeye imana ntabwo uhagarika umutima wawe kuko uzi ko imana iri ni kontorori imana nubwo byaza imana itegeka byose kandi ishobora byose ntimuhagarike imitima yanyu mwizere imana nanjye mwizere tujye gusenga imana sinzi wowe ikiguhagaritse umutima sinzi iki kikubuza gusinzira sinzi ikintu bigutera ubwoba sinzi ikintu uhora wikanga cyakubaho sinzi ibintu wikanga byabaho sinzi aho no kubivana wikwikanga ibintu bitariho wikwikanga ibizakubaho ejo wihagarika umutima w'ibizaba kuko imana yacu iriho igihe cyose n'ejo izaba ihari kandi imana ishobora kugutabara nubwo byaza mwihagarike imitima yanyu mwigire ubwoba mwijerajaza imitima muvane mu mitima yanyu
kwiganyira n'ubwoba no kwikanga ibyaba no gutekereza ibintu bishobora kubaho ibyo yibye Imana ashaka ko biva mu mitima yacu wikwikanga witekereza ibyakubaho nta byabaye wikwikanga ibyaba kandi nta byaje wihangayika kandi nta mihangayiko Imana yaguhaye cyangwa yakujeho tuza mu mutima wawe ntihumagarike imitima yanyu mwizere Imana tujye gusenga Imana urakoze Mwami Yesu turacyari mu isi abantu bikanga ibyababaho turacyari mu isi abantu bafite ubwoba bw'ibizaba n'amakuru bakumva turacyari mu isi abantu batize ejo hazaza uko hashobora kuba hameze turacyari mu isi abantu bashakagurika abantu batizeye ejo uko bizaba bimeze turacyari mu isi abantu bafite ubwoba bw'ibintu biriho n'ibitariho ndakwingize Mwami ngo iri jambo urerekeze kandi abantu bakomeze mu mitima bakwizere bamenye yuko uko wahoze ejo n'uyu munsi ni kuri kandi kuzaho iteka ryose byamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha katwuzuza na si